Nasohoje ikaze na none kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hino ngiye kubashimira cyane bakunzi ba birakoreka, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose. Mwibuke ko mbashimira cyane mbikuye ku mutima kandi mbakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwiyicana ya birakoreka, murakaza neza. Uyu munsi ikintu ngiye kuvugaho, ubushize muri video zatambutse nababwiye ukuntu ushobora gukoresha amazi akarara hanze ku kwezi kura kunini munyanganire, nabwo ijwi iri simpamya ko riyunguruye kubera ko kubera impamvu bwite ntababwiye. Hanyuma rero ari amazi arafasha cyane, ari amazi ni umuti. Ahangaha hari ukuyafata ukayashyiramo akunyu gake ukayaraza hanze, noneho ari mu kirahure iriya mirasire igapika muri kira kirahure, mbese iriya mirasire ubundi niwo muti tuba dushaka. Noneho kwa kundi ubuzima bw'umuntu bushobora kuzamo umwijima runaka, burya iyo bwajemo umwijima ikintu cyose ukibona ari umwijima imbere yawe. Ubuzima murimo umwijima nta byishimo bugira, nta mutuzo bugira, mbese usanga umujagarara ariwo gusa, usanga buri kukwereka uruhande rubi. Hari igihe kigera umuntu akajya yumva amajwi amubwira ko ntacyo amaze, ko yavukiye ubusa, akajya yicuza impamvu yavukiye, akajya yigereranya n'abandi akavuga ati ni ngwe n'akana kandi ngiye nk'ubu najyaga he. Ubuzima buba burimo umwijima n'ubundi ntabwo wabura, ariko iyo umuntu yamenye kujya yiga guhangana nabyo byanze bikunze abibamo. Hanyuma rero ahangaha ho icyo ngiye kubabwira ntabwo ari kuraza amazi hanze igihe cy'ukwezi, cyane ko ubu ngubu bamwe bari no mu bihe by'imvura, natwe turimo abari mu gihugu ndimo ntabwo byakunda kuyaraza hanze kuko ukwezi kukubona ndabona ari ikibazo. Ahangaha ni ugukoresha amafaranga, ni ukuyafata ukayashyiraho umunyu uwo ari wo wose, haba mu gikoni cyangwa se uwo mu nyanja. Ariko narababwiye ngo ku bantu bafite ibindi bintu babamo bibi, ibindi bitindi gasane, ntaba nkeneye no kuvuga amazina yabyo, nta bitari na ngombwa bijye bimenywa nabo. Mukaba mwifuza namwe kubikoresha mujye mukoresha uwo mu gikoni, uwo mu nyanja rwose wanabamerera nabi. Hanyuma iyo uwahuye wenda n'inzitizi cyane cyane mu bijyanye n'amafaranga, hari ababa barakujyaniye amafaranga bakagira ibyo bayakorera, hari ababa bagutongera ntacyo azimarira ntacyo azageraho arakora se ubundi ayakorera azayamumarira iki, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo by'ibitongera n'uburyo nibyo binarembye abantu cyane cyane mu by'ubutunzi, ugasanga urakora ariko nta kintu ugeraho, uburambikaho ukawihorera noneho ukawuraza aho ngaho. Ntabwo ari ukuyiraza hanze, ni ukubikora mu gihe cy'uku kwezi kuzuye cya funmu, niho babikora. Ntabwo ari amazi turaza hanze, ahubwo uyu munsi ni inoti, ni ukuvuga ngo ufata wa munyu ukawurambika ku noti ukarambika aho ngaho akaharara, hanyuma mu gitondo ugafata wa munyu ukawukura kuri ya noti ukawumena, ushobora kuwumena mu myanda cyangwa n'ahandi hose nta kibazo, hanyuma ugasuka akamudarasini gakeya. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi ubikora uhumanura ikijyanye n'ubutunzi cyose aho kiri hose cyahumanijwe, ari byo uzi n'ibyo utazi, ari byo ukeka n'ibyo udakeka. Hanyuma igikurikiraho ya note washyizeho umudarasini agafuka umudarasini gakeya ukandikamo umunani, ubundi umunani ni umubare wuzuye. Buri mubare wose nigeze kubabwira ko ufite igisobanuro cyawo, mbabwira ko nzabiteguraho n'ubundi nzabiteguraho, ntabwo nabyibagiwe. Haba mu bijyanye n'umwuka, haba muri siyansi, hose buri mubare ufite icyo uvuze. Hanyuma ariko ubikora uri gusenga, ukatura ibyuzuye mu buzima bwawe, ukatura
ibishyitse mbega warangiza akagafuna ko ukakazingira muri ya note noneho ukazinga neza ugashyira wenda nko mu kantu usanzwe utwaramo amafaranga ariko bwo kazabikora ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere ya note ishobora kumara wenda iminsi uyu munsi turi ku itariki zingahe namwe mubare noneho ku itariki ya mbere akaba ariho hajyaho kakamudarasini kagafuka umudarasini noneho akaba ari bwo ikoreshwa ukayibika ushobora kuyibika igihe runaka yamara nk'iminsi irindwi wenda kagafuka ukaba wakamena ukayikoresha wenda ukagura nk'ibyo kurya gufungura cyangwa se ibindi nanone ushobora no kukaharekera abaye nta kintu kagutwaje ushobora kugashyira mu gasakoshe mu kakofi cyangwa se no mu handi hantu mu rugo nta kintu byabitwaye mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.